Turamushimira umwanya muduhaye kuko ni ikiganiro umurage Musenyeri Nikodemu nayo igize iki asigiye Kiliziya y'u Rwanda. Ubwo rero twifuza kugira ngo tuganire namwe gatoya, tugirane ikiganiro gitoya kugira ngo namwe nk'abakuriye Kinakurumu mugire icyo muvuga, kuko ni urupfu navuga ko wenda rutunguranye, kandi navuga ko ari inkuru y'inshamugongo kuri Kiliziya y'u Rwanda n'abakristu muri rusange. Hanyuma Yego, nagira ngo wenda mbanze nsobanurire Kinakurumu icyo ari cyo. Yego. Kinakurumu ni umuryango wihariye uhuza abapadiri bwite ba Arikidiyosezi ya Kigali. Abawita urugaga ariko twe tuwita umuryango. N'umuryango. Kuko umuryango kuko duhuriramo turi abavandimwe, turi benshi, abatoya n'abakuru. Abakuru bakayifasha abatoya nk'uko mu muryango mukuru afata akaboko murumuna we, n'abatoya bagafata urugero ku bakuru, gutyo gutyo. Musenyeri Nikodemu rero buriya ni umwe mu bashinze uwo muryango, mu bantu b'ikubitiro rwose bawushinze, abapadiri b'ikubitiro nawe yari arimo, kandi yagumye kuwukunda cyane. Yewe n'igihe yabonaga asa n'ugeze mu zabukuru afite intege nke, ariko ugasanga aritabira ibikorwa byinshi cyane cyane biduhuza nk'abapadiri, kuko Kinakurumu idufasha kubaka ubuvandimwe, ikadufasha kwinjira mu butumwa no kubwakira no kubumenyera, mbese ikaba nk'ihuriro duhuriramo ry'ubuhanano ye no kugirana inama. We rero nta na rimwe yigeze ateshuka kwitabira ibyo bikorwa, ku buryo kuri twe ni icyuho gikomeye kigiye ari kuri Kinakurumu, Arikidiyosezi ya Kigali ndetse na Kiliziya y'u Rwanda yose. Tuzi ko kwa kundi bavuga yuko umukambwe witabye Imana aba ari nk'inzu y'ibitabo ihiye, buriya rero natwe turatakaje, ariko mu gutakaza twishimiye umurage adusigiye, umurage wo gukunda ubutumwa, umurage wo kwitanga, umurage wo kudacika intege kuko no mu bihe bikomeye byose Musenyeri Nikodemu yagiye agaragaza, mbese umuntu ukomeye ku muhamagaro we kandi ushaka ko ibintu bigenda neza nk'uko umuhamagaro we n'ubutorwe bwe byabimubwirizaga. Murakoze cyane. Muvuze ko yabaye umwe ku ikubitiro bagize uruhare wenda mu ishingwa rya Kinakurumu, kandi wenda mbone no kubashimira kuba mudufashije kuyisobanura dukurikiye, bakaba bagize ko babyumva. Hanyuma byakwitwa ko ari inkingi ya mwamba Kinakurumu ibuze. Cyane cyane ni inkingi ya mwamba, kubera ko yewe no muri ino myaka ya nyuma yabaga adashobora wenda kwitabira ibikorwa umunsi ku wundi, ariko twamugishaga inama rimwe na rimwe tukavuga tuti ese ibyo dukora biri mu murongo w'ikubitiro ahashinze uyu muryango batekerezaga, akatubwira ibi ni byo cyangwa si byo. Urumva rero ni inkingi ya mwamba tuvuze rwose yadufashaga cyane, ariko twabyakiriye burya iyo umuntu Imana imuhamagaye tubyakira no kwemera, kuko tuba tuzi yuko abagiye atari habi asanze nyagasani. None ni inkingi ya mwamba kandi ni inzu y'ibitabo ihiye. Umurage abasigiye urabafasha ute kugera ku nshingano muri Kinakurumu muri rusange? Buriya ni ugukomeza kugendera mu gutera ikirenge cyacu mu cye. Ikintu cya mbere gutera ikirenge cyacu mu cye ni ukuvuga yuko yatubereye urugero, urugero muri byinshi cyane, ni ukuvuga ni ukumwigana muri ubwo butwari, kudacika intege, uko gukomera, kutajenjeka mu butumwa, ariko cyane cyane n'urukundo. Urukundo Musenyeri Nikodemu yari urukundo abantu cyane, usibye no mu butumwa busanzwe yabaga afite wenda bwo kuyobora nka za paruwase, ariko yagiraga nk'amatsinda nitangira kandi amusaba imbaraga. Yewe no mu gihe yari afite intege nke ukabona biramusaba imbaraga, agatinya kurara amajoro afasha abantu gusenga,
mbese bikamusaba imbaraga ariko byose akabikorana umutima mwiza akabikorana urukundo akabikorana urugwiro kugira ngo ingoma y'Imana rwose igurushinge imizi ku isi natwe no gutera ikirenge mu cye ni nka w'umurage adusigiye natwe dushaka gukomerezaho reka mu mwanya w'abadukurikiye mbashimira umwanya muduhaye ni uw'agaciro yego yego.